Kigali suku ye kandi tekanye n'ubukangurambaga bumaze imyaka 8 bukorwa na polisi y'igihugu ku bufatanye n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali mu gihe cy'amezi 6 yarashize kuko ubukangurambaga muri uyu mwaka bwatangijwe tariki ya 25 mutarama 2019 hagenzuwe ibikorwa bitandukanye by'isuku n'umutekano ku rwego rw'imirenge uko ari 35 hibarizwa mu mujyi wa Kigali ndetse n'uturere dutatu tugize uruhare rw'umuturage icyambe gikomeye cyane nuko bagomba gutanga makuru icyakabiri no gukora ibiba biteganywa n'amategeko n'amabwiriza yaba aragenga mu mujyi wa Kigali ajyanye n'umutekano cyangwa se n'isuku nkuko mwabyumva ingero zagenda zitangwa kujugunya imyanda hirya no hino uducupa amashashi ibyo ntabandi babikora ntabwo biva mu kirere gusa ngo bite kugwa ariko no kugira ngo babyumve nabo bafatanye n'inzego zibayobora ndetse n'iz'umutekano kugira ngo mbyukuri iyo myanda hirya no hino ye kuba yahajugunywa cyangwa n'undi wese ushobora kuba abonye imyanda yatakaye aho ngaho cyangwa bayihataye ashobora kuba yayitoragura ayishyira mu bimoteri cyangwa muri pubere habugenewe ariko ikindi gikomeye cyane nk'uko yababwiye n'uko birenga isuku gusa cyangwa ayo macupa cyangwa wenda n'ubushashi bwa jumwa bikajya no kuyobyabwenge umutekano rero ufite ibintu byinshi niyo mpamvu y'ibyobyabwenge byaba iyo myanda tuvuga udashobora kubitandukanya no kuko ubuzima bw'umuturage bwahungabanye cyangwa se yarwaye buri umutekano musange wahungabanye umuyobozi mukuru wa polisi y'u Rwanda IGP Dani Munyuza ubwo hasozwa gahukangurambaga yavuze ko umutekano n'isuku bijyana ndetse bikwiye gushyirwa imbere no mu mihigo ya buri wese mu bindi umuyobozi wa polisi y'u Rwanda yavuze ko nubwo ubukangurambaga bw'amezi 6 waburangiye hari ku rugamba rwo gukomeza kubungabunga umutekano n'isuku urwo rukomeje ikindi ngo gukwirakwiza umwanda sibyo ndetse ubu ngo biranahanirwa nubwo ari umuco abantu benshi batarumva neza ariko ngo kwigisha bigomba gukomeza ku buryo abanyarwanda bumva ko uko ibyaha birwanywa ari nako umwanda utagomba kureberwa isuku n'umutekano bifitanye isano bikomeye kubera yuko kutagira isuku bibungabanya umutekano mu buryo bugaragara ari uburyo umutekano w'umubiri w'umuntu ku giti cye ari noneho n'ibidukikije guhungabanya umutekano w'ibidukikije kandi nawo bifata nk'umutekano ukomeye cyane niyo mpamvu rero iyo tuvuga umutekano n'isuku bijyana kandi byose tukabishyira imbere mu nshingano zacu za buri munsi zo guhangana n'icyateza umutekano muke icyo ari cyo cyose nagira ngo rero iki gikorwa dushoje uyu munsi ariko gikomeza kubera ko urugamba rw'uharira isuku n'umutekano rukomeza nagira ngo nshimire umujyi wa Kigali cyane abayobozi b'umujyi wa Kigali abayobozi b'uturere umujyi wa Kigali n'abandi bayobozi ku zindi nzego zose n'abandi bose babigizemo uruhare dufatanye twishime ariko twongere twibukiranye ko umurimo ugikomeza hari ibyo tugomba gushyira imbere y'ibindi cyangwa byose hamwe bigenewe n'isuku tukabishyira imbere ariko noneho ku buryo bw'umwihariko nagira ngo mvuge ku gukwirakwiza umwanda mu mujyi wa Kigali n'ahandi hose mu gihugu cyacu ko atari byo mu itegeko ntibyemewe iyo umupolisi cyangwa abashinzwe umutekano cyangwa undi muturage akubonye ujugunya ishashi ariho hose ku muhanda cyangwa se n'ahandi cyangwa ujugunya umwanda amacupa y'amazi nyuma amazi yarangira cyangwa avuye akava mu icupa iyo akubonye ugafatwa urahanwa hari n'ibihano byateganyijwe ikigaragara ni uko umuco utaratujyamo neza kugira ngo twitandukanye n'ikirere cyose gituma twakanduza igihugu cyacu tujugunya amacupa amashashi ahari hose twiboneye
biracyagaragara rero ko uwo mutwe utaratujyamo niyo mpamvu yaravuzwe yashyizwe mu mabwirizwa ko nta kwanduza nta kujugunya imyanda ahari hose mu gihugu cyacu twabanje kubivuga nyuma tuza gushyiraho n'ihano dukwiye kwitandukanya n'umwanda ku mibiri ibyo twambaye aho dukorera aho turara mu bwiherero ku mihanda yacu tugashyiraho imbaraga zidasanzwe muri iyo variation tuzongera gukora umwaka utaha mu gikorwa nk'iki ngiki twaba tuvuga ngo ibyo tubona mu mujyi wa Kigali mu ngo zacu z'abanyarwanda mu turere hirya no hino isuku irashimishije hari intambwe tumaze gutera igaragara ariko bimeze ubu haracyari ikibazo mu mirenge 35 higize umujyi wa Kigali yaje ku mwanya wa mbere itatu ni Kimironko yabaye iya mbere Muhima iba iya kabiri naho umurenge wa Nyarugenge uza ku mwanya wa gatatu imirenge itatu yaje ku mwanya wa nyuma irimo Gatenga yaherutse indi kugira ku mwanya 35 ibanzirizwa n'umurenge wa Kigali wabaye 34 naho umurenge wa Bumbogo uza ku mwanya 33 umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimironko Nyirindande Mapambano wahize indi n'imirenge aha yavuze ku mbaraga zakoreshejwe ngo baze ku mwanya wa mbere ndetse nagaragaza uko biteguye kubyaza umusaruro imodoka bahawe nk'igihembo murakoze cyane ku kibazo cyiza mu baje kwibanga rya yarakoresheje kugira ngo tuze ku isonga umurenge wose 35 mu mujyi wa Kigali yitwa Mapambano Nyirindande ni executive w'umurenge wa Kimironko umujyi kuri banga ntarindi ahubwo ni uguha uruhare abaturage bagakora inshingano tuba twabasabye tukabasaba ko bagira uruhare mu isuku n'umutekano twifashishije inzego z'umutekano ariko twifashishije inzego z'ibanze kuva ku murenge kugera ku masibo abo rero nibo badufashe kugira ngo binjire mu baturage babyumvishe hanyuma n'abaturage nabo dushimira cyane babyumva vuba kugira ngo tubashe kubigeraho tugire Kimironko itoshye ikeye kandi itekanye ndagira ngo cyane nshimiye cyane polisi y'igihugu yaduhembye igihembo cy'imodoka ibi bigiye kutwongerera imbaraga nyinshi mu kukaza none isuku n'umutekano kuko twari dufite imodoka yaguzwe n'abaturage yadufashaga muri iyo mirimo ngo tubone n'ubwunganizi bw'imodoka ya kabiri turizera ko bigiye kurushaho kunoga kuko tuzaba dufite sapoti aho imwe yanyuze n'indi ikanyura ahandi cyane cyane mu butabazi ahantu haba habonetse umutekano muke ku buryo tuzaba dutabarira umuturage ku gihe ariko naho bibaye ngombwa intervention zijyanye no mu isuku maze tukazikoresha turizera yuko iki gihembo tubonye cy'imodoka kigiye kudufasha kunoza kurushaho mu isuku n'umutekano Busabizwa Parufe umuyobozi w'umujyi wa Kigali by'agateganyo yavuze ko amahitamo y'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali yaje ku isuku n'umutekano kuko bifasha mu byiciro byose by'aho umuntu atuye ndetse n'ubuzima bwa buri munsi haba ku isuku y'umubiri imyambarire ndetse n'aho umuntu atuye gusa nanone ngo nugozaho kugira ngo uyu mujyi wa Kigali ukomeze uze ku isonga mu ruhando mpuzamahanga ku isuku ndetse n'umutekano murakoze mu by'ukuri umujyi wacu igihugu cyacu twahisemo isuku n'umutekano ariko cyane cyane muri uyu mujyi kuko tuzi yuko isuku n'umutekano ni bimwe mu bigize umujyi mwiza ndetse dushimirwa ariko ni uguhozaho ni igikorwa cyo guhozaho kuko ibijyanye n'isuku n'umutekano bireba buri muntu wese umuturage wese w'umujyi wa Kigali kuri ubwo bufatanye rero akaba ari cyo gituma duhozaho ubu bukangurambaga buri mwaka ku bufatanye bwa polisi kugira ngo buri muturage wese yumve yuko hari icyo asabwa cyane cyane bijyanye n'umutekano n'isuku aho atuye isuku ku mubiri we isuku aho agenda n'aho akorera bityo dukomeze kugira umujyi mwiza ushimwa n'abawugendamo n'abawutuyemo ariko cyane cyane muzi yuko n'isuku idufasha no kwirinda ibyorezo kwirinda indwara bigatuma rero umuntu ufite isuku yakwirinda ariko akarinda n'abandi bagenzi be niyo mpamvu rero twahisemo ubukangurambaga ariko nk'uko umuntu ayimaze kubibabwira ni uguhozaho umwaka buri munsi iki gikorwa rero kiba kigamije gukora isuzuma no guhemba abarushije abandi
mu isesengura cyangwa isuzuma y'imirenge yacu 35 nicyo cyabyaye ibi tumaze kubona imirenge yitwaye neza ariko tubonera n'umwanya nyine ukangura imirenge ititwaye neza kugira ngo yisubireho bityo umugi wose yaba ari imirenge yo mu mugi rwagati yaba ari imirenge yo mu cyaro twese turangwe n'isuku kuko ni ngombwa kandi n'umutekano kuko birajyana kandi nibyo bitumye tugira umugi mwiza ushimwe nibyo namaze kuvuga ko ari igikorwa cyo guhozaho kuko ntabwo ari hose nibyo koko ari ahantu henshi tugisanga umwanda cyane cyane muri za quartier ibi rero bidufasha bidusaba imbaraga imbaraga nyinshi nkuko namaze kubivuga ubukangurambaga kwegera abaturage kuganira nabo kubereka akamaro kisuku kuko iyo ufite isuku undatayifite ashobora no kukwanduza indwara hari naho mpamvu rero tuvuga tuti reka tubigire ibyacu buri muturage utuye mu mujyi wa Kigali yumve yuko bimureba ashyire mwake ashyiremo imbaraga twese hamwe rero nitubyumva kimwe ndetse n'ababayobora naho handi hose harangwamo isuku nke kwibaza yuko tuzagira kucyo twifuza kandi mu mujyi wa Kigali bamwe baturage bakoresha imodoka za rusange ibintu birawe na uburyo iyo bigeze mu mugoroba bwije mu masamo yabakuze kubacucika abona imodoka ze ziriya nini zijyamo abantu batarenze 70 ariko hari igihe usanga banarenze abantu ugasanga ntibabyishimiye ni izihe ngamba mufite kugira ngo wenda ko kuvugiriza aho izindi ngamba kugira ngo ikibazo gikemuke icya mbere ni uko dukorana n'abayobozi baziriya kampani za transport kugira ngo abakozi babo bubahirize amabwiriza kuko amabwiriza arahari ababwira umubare batagomba kurenza ariko ku bufatanye na RURA n'izindi nzego twashyizeho abagenzura abagenzuzi baza kuva mu gitondo kugeza ninjoro kugira ngo bagende baturebera abatubahiriza amabwiriza ariko nanone n'ibihano harimo n'ibihano kugira ngo abantu bacike kuri uwo mucyo mubi kuko barabizi ni ukukurikiza gusa amabwiriza abariho tubaza yuko nabyo tuzakomeza kubishyiramo imbaraga kugira ngo bigende bihinduka ari nayo mpamvu mubona no muri iyi minsi bisi nyinshi ziza ari zitwara abantu benshi tugende tugabanya bisi zitwara abantu bake ariko tugire bisi zitwara iriya rimwe benshi bityo bigabanye n'imodoka uko zaba ari nyinshi muri traffic mucya mbere ni uko nari nabivuze no mu ijambo yuko n'uburyo bwo gukora isuzuma buzagenda buhinduka uko tugenda twegera imbere buzagenda buhinduka bityo hazajya haba nk'isuzuma hagati y'umwaka imbere ya campaign turebe koko iryo ubwo bukangurambaga akamaro bwagize ku mezi akurikiyeho kuko ubukangurambaga butangira mu kwa mbere kugeza mu kwa gatandatu icyo gihe twajya tureba icyo byamariye ya mezi yandi akurikiyeho kuva mu kwa karindwi kugeza mu kwa 12 bityo rero isuzuma rindi rizaba rikorwa mu kwezi kwa 8 kwa 9 kwa 10 ariko tutabanje kubateguza kuguteguje abantu nabo baritegura tuzajya dukora isuzuma tutabateguje noneho amanota afatwe nitugere no muri kampeni amanota yandi afatwe noneho tuyahuze turebe koko ni hehe haba hari isuku umwaka wose itari muri cya gihe cy'ubukangurambaga ikindi waruvuze ni uko bakora evaluation haba itsinda haba hari itsinda rigizwe n'abagize umujyi wa Kigali n'inzego z'umutekano ariko mbere y'uko kampeni itangira cyangwa ubwo bukangurambaga babanza kubabwira ibyo bazitaho cyane noneho baba bafite fishi bagenda bareba ati iki twavuze iki niki iki twavuze iki niki ni byinshi rero ni byinshi harimo n'imirenge irangwamo ibiyobyabwenge yari byinshi hari amanota utakaza ntabwo ari isuku gusa irebwa hari n'ibindi byinshi biba birebwa noneho bahuza amanota bagasanga uyu wabaye wa mbere cyangwa undi yabaye wa nyuma imiyoborere myiza kugira ngo yuzure ni uko inyura mu mutekano n'isuku y'umuturage aha niho minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Professeur Shyaka Anastase yahereye havuga ko bikwiye gukomeza gushyirwamo imbaraga aha minisitiri Professeur Shyaka Anastase yavuze ko uyu mwihariko w'umujyi wa Kigali ukwiye kugezwa no mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse no ku mudugudu u Rwanda rukaba igihugu gikeye kandi gitekanye murakoze imiyoborere myiza kugira ngo yuzure cyangwa ntangiye imiyoborere myiza ishingiye ku muturage kandi niba hari ibintu bikora ku muturage bya vuba byihuse bimugera ku igufwa nibifitanye isano n'umutekano nibifitanye isano n'isuku kuko baravuga ngo isuku ni isoko y'ubuzima ubwo rero imiyoborere myiza kugira ngo ibe yuzuye nuko izo nkingi zombi uko ari ebyiri zigomba kuba zigaragaramo
ari nayo mpamvu inzego z'igihugu z'imiyoborere y'igihugu cyacu ziha agaciro ibyo byombi isuku n'umutekano ari byo twaje kwizihiza uyu munsi amarushanwa ari mu mujyi wa Kigali cyangwa se imihigo y'imijyi ya Kigali ijyanye n'izo ngingo zombi isuku n'umutekano ariko nk'uko twabivuze tukaba twifuza ko uyu mwimerere utaguma muri Kigali gusa nyuma y'imyaka 6-8 umaze utanga umusaruro turifuza ko guherejo dutangira ahubwo kubishyira mu ntara zose no mu turere twose kandi mwishyirwa mu bikorwa z'iyi gahunda tugiye guhuriraho n'izindi nzego zose zitandukanye bigakorwa twubakiye ku nzego zegereye abaturage cyane ni ukuvuga ni umudugudu ni akagari ni umurenge by'umwihariko tubaza guharanira ko mu munsi umwe wa buri cyumweru tugeraho gukemura ibibazo by'abaturage ibi byombi iyi gahunda tuyinjizamo umunsi wa kabiri n'undi mu gihugu hose abaturage mu nteko z'abaturage bajyaga bagira igikorwa cyo gushakira ibisubizo ibibazo byabo turifuza rero ko mu gihugu cyose n'ubundi ikibazo cy'isuku n'umutekano kizajya kiza nk'igisubizo cy'ibibazo by'abaturage na mbere yo kuganira ku bindi tukabanza tugashyiraho ingamba cyangwa se tukaganira aho twegereye abaturage tukaganira mu buryo isuku yacu tugiye kuyimakaza noneho n'uburyo za nkingi zitandukanye cyangwa hakunda kugaragara isuku nke naho itangira kuhagera iyi gahunda yose yubakiye ku nkingi ebyiri inkingi yo guhigira isuku no guhigira umutekano n'inkingi yo guhemba abakoze neza kurusha abandi ubwo twifuje kongeramo inkingi ya gatatu yo kunenga kugawa cyangwa se kubazwa ababa batakoze ibyo bagombaga gukora ni ukuvuga ngo imirenge yakoze neza yahembwe ariko iyatsikiye cyangwa yakoze nabi baragomba kwiminjiramo agafu ariko inzego zibegereye inzego z'ubuyobozi bwabo ziragomba ubuyobozi bw'uturere n'umujyi wa Kigali gusubira inyuma bakareba iyo mirenge yatsikiye byagenze bite ibibazo ni ibihe kubera iki batabikoze babiganireho bashake ibisubizo ariko niba hari n'abatakoze ibyo bagomba gukora kugira ngo iyo mirenge ibe yagira amanota ari hejuru mu rwego rw'isuku n'umutekano nabo babibazwe kubazwa ibyo dukora rero tugiye kubishyira no muri iyi gahunda niyo mpamvu ntawabonye 100% ntabwo nibwira ko gukorera hagaragara ku mihanda gusa ahubwo nk'uko mwabibonye niyo igipimo cy'amanota ni 68% 67% ni ukuvuga ngo hari ya 30% tutarageraho ntabwo ari uko barebye igice ahubwo barebye hose ariko n'uwabonye menshi yabonye ngira ngo 80% bigaragara ko ari igipimo cyiza ni ukuvuga rero icyo twifuza ahubwo ni uko nk'uko bivuga iyo urebye haba muri uyu mujyi wa Kigali haba no mu gihugu hose hari ahantu 3-4 hagaragara ko hakeneye imbaraga hari nayo mpamvu twifuza kwiga gahunda ijya mu gihugu cyose mu ngo z'abaturage no ku mibiri yabo hirya no hino cyabona abaturage badafite isuku kandi ari benshi aha kabiri ahajyanye n'amasoko ahantu habera amasoko muri rusange no mu mujyi wa Kigali ntabwo ari shyashya aha gatatu ahantu hari amabara hakaba n'utubari aho hantu haracyagaragara ko ari isuku nke cyane cyangwa hari umwanda ariyo mpamvu muri iyi gahunda noneho mu buryo bwishyirwa mu bikorwa aho hantu hagaragara nk'aho abanyarwanda badutungiye agatoki ngo hari umwanda tuzahareba by'umwihariko tunakurikirane n'uburyo haba isuku by'umwihariko kugira ngo isuku soko y'ubuzima umunyarwanda wese mugereho kandi iyo gahunda turayitangira vuba ndibwira ko ejo bundi mu gihugu hose tuzaba twatangiye.